न्योगसन येसु नावाने नामे amagambo yo mu nkuru nziza ya Yesu Kristu uko yanditswe na Mariko habwi kuzonyagasani Yesu amaze kuzuka yabonekeye ba cumi n'umwe arababwira ati nimujye mu isi hose mwamamaze inkuru nziza mu biremwa byose uzemera akabatizwa azakira utazemera azacibwa dore kandi n'ibimenyetso bizaranga abazaba bemeye mu izina ryanjye bazirukana roho mbi bazavuga indimi nshya bazafata inzoka nibagira kandi icyo banywa cyica ntacyo kizabatwara bazaramburira ibiganza ku barwayi bakire nuko nyagasani Yesu amaze kubabwira cyo ajyanwa mu ijuru maze yicara iburyo bw'Imana naho bo baragenda bajya kwigisha hose nyagasani yabibafashagamo kandi ijambo ryabo akarikomeresha ibimenyetso byariherekezaga iyo ni vanjiri ntagatifu bavandimwe none duhimbaje umunsi mukuru wa Ascension umunsi mukuru w'isubira mu ijuru rya nyagasani Luka yabikurikiraniye hafi arangije arabyandika mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa akaba abibwira inkunzi y'Imana umukunzi w'Imana Theophilus ni ukuvuga umuyoboke w'Imana wese yava akagera ni ngombwa rero kutega amatwi iyo nkuru nziza y'agatangaza inkuru nziza ishimishije inkuru nziza kandi idatuma umuntu uyumvise aguma gutyo gusa agomba kugira uruhande ahagararamo ni nabyo Yesu yongeye kugarukaho muri ivanjili ya mutagatifu Mariko twumvise aho agaragaza ko uzemera uwo nguwo azatera intambwe yindi abatizwe hanyuma atangira urugendo rw'ubugingo bw'iteka umuntu yavuga ngo azakiza ubuzima bwe kubera ko azaharanira n'ubundi kuzegukana kuzatunga kuzaragwa ubugingo bw'iteka twumvise ko yohereza abayoboke be mu butumwa ubu turi mu ivanjili ya mutagatifu Mariko umutwe wa 16 kuva ku murongo wa 15 kugera kwa 20 aho Yesu abwira abigishwa be ngo nimugende nimuve hano nimugende ibyo bifite impamvu iyo mpamvu turayisanga mu murongo wa 14 w'uyu mutwe wa 16 mu ivanjili ya mutagatifu Mariko aho Yesu wasutse yiyereka abonekera abigishwa be ariko yarangiza akabatonganyiriza ukutemera kwabo hanyuma no kuba umutima wabo unangiye bakaba batarashoboye kwemera abari bamubonye abahamya ba mbere bizuka barimo na Maria Magdalena hanyuma ibyo byose rero yarafite impamvu ntabwo umuntu yavuga ngo ni ukubibacyurira ariko ukurikije n'ibihe bari bamaze kunyuramo igihe amaze gufatwa bose bagakangarana bagatatana yari afite impamvu hanyuma noneho naho azukiye nabwo ntibihutiye kwibuka ko yari yarabibabwiye inshuro eshatu ko azababara ariko agapfa ariko akazazuka ntabwo urupfu rero ruzamuherana hanyuma Yesu
utagira n'umwe atunga urutoki se cyangwa ngo atume aguma aho yarari, ahubwo buri gihe Yesu abagufitiye ijambo rigukura aho waruri mu bitagenda, hanyuma noneho bikamera nko kugushyigura. Nubwo mwankoreye ibyo byose, inkuru nziza y'umukiro irihutirwa ku buryo nta n'umwanya na muto umuntu yakagombye kubona wo kwigira mu bindi. Ni ngombwa rero ko yamamazwa mu mahanga yose. Nimugende mwamamaze inkuru nziza mu mahanga yose. Uzemera akabatizwa azakira, utazemera uwo nguwo azaba yarangije kwikatira urubanza. Aha rero naho ni ya mahitamo, ni ya mahitamo ya muntu. Imana yaturemye ikaduha ubwigenge, iraducungura, ariko kandi natwe tugomba gushyiraho akacu nibura kugira ngo tugaragaze ko uwo mukiro tuwakiriye mu buzima bwacu. Hanyuma niba tugizwe ibiremwa bishya, tugomba guhora twivugurura uko bwije uko bukeye, ndetse tukaba twagera no ku gihagararo nk'icya Yesu, nk'uko Pawulo Mutagatifu yabitwibukije mu ibaruwa yandikiye Abanyefezi mu isomo rya kabiri, aho buri wese agomba guharanira kurushaho kujya mbere yubaka uwo muryango w'abana b'Imana, Kristo akaba ari we mutwe wawo. Ntabwo rero yigeze awutererana uwo muryango, ni nayo mpamvu akomeza kubana nawo kandi agashaka ko buri rugingo rutera imbere, rwigiramo ubuzima nyabuzima, rwigiramo ubuzima bwa Kristo uganje mu ikuzo ry'Imana Data. Ubwo buzima rero akaba ari nabwo uzarundurirwamo hakurya y'ubu ngubu, niba ukomeje koko isezerano, niba ukomeje gufatana ukuboko n'Imana ikaba ariyo iba umuyobozi w'ubuzima bwawe, cyangwa bikunda uba uzasohoza hakurya y'ubuzima amahoro. Nimugende rero mwigishe amahanga yose, mwigishe isi yose. Ukira ukareba noneho isi yawe ukayigereranya n'isi y'Imana. Isi yawe mutwo dushinga nubwo buzima bwa buri munsi rigubayemo, utwo dushinga utegura tukubesha. Iyo ni isi mu by'ukuri wiremera, iyo si ni ya yindi ubumbatiye mo abawe, abo mufite cyo muhure cyo mupfana ku buryo bw'umwihariko. Ni ukuvuga wenda bavuga isano y'ingiyi y'amaraso. Hanyuma kandi ni n'isi wubakira abakugwa ku nzoka, babandi wumva rwose bakuguye neza ndetse ukanishimira kuba uri hamwe nabo. Hari na babandi nanone bitwa nkunzi. Nkunzi ni ukuvuga uwo musabana, niba hari icyo akurushije akakiguha, niba kandi nawe hari icyo umurushije ukamugoboka. Ugasanga kubaho bibaye koko kubana. Iyo si rero nanone yawe ni yasi yabo muhuje inyungu, yabo mufite ibyo muhuriyeho ariko bigamije iterambere, bigusha ku mibereho, bigamije ku iterambere ry'ubu buzima busanzwe. Iyo si rero itandukanye cyane n'isi Yesu akoherezamo kumuvuga, kuvuga ibye. Arakohereza mu isi noneho irimo abo ngabo bawe, ariko akakohereza nanone nta handi no mu isi y'ababandi ujya guhura nawe se cyangwa ujya kwegera ukagenda wikandagira. Isi ya Yesu muri make ni hose. Iyo si rero kugira ngo ubashe kuyamamazamo inkuru nziza ya Nyagasani Yesu Kristo wazutse, biragusaba wowe ubwawe kwisohokamo kugira ngo ubashe kumvisha bose ndetse unabereke itandukanyirizo ririmo ry'umuntu wemera
y'umuntu wemera guhindurwa n'ivanjiri uko bwije uko bukeye ku buryo yanagera nubwo agira igihagararo nk'icya Kristo. Niba rero uri umukirisitu koko ubaha ibyo zina ry'agatangaza witiriwe, maze uharanire kuvuga, uharanire gukora, uharanire kandi kugenza nk'uko yagenje. Aya magambo Yesu abwiye abigishwa be ngo nimugende mwigishe, nimugende mutangaze, ntabwo ari ukujya guhatira abantu, oya, nta nubwo ari no kujya gutanga ibisobanuro bihanitse, ntabwo ari uko nguko, ahubwo arakubwira ngo vuga wowe uko twabanye, uko twamenyanye, hanyuma noneho uvuga ibyo wiyiziho, usubize ubwenge bwawe inyuma, nuko urebe ubuzima bwawe, urebe umubano wawe n'Imana, hanyuma urebe n'uburyo usabana nayo, none icyo gihe nibwo wagira icyo uvuga, nibwo wagira icyo ubwira iyo si, cyane cyane iyo si y'aba bandi wegera wikandagira. Yesu rero ntabwo akubwira ngo genda utsindagire amahame se, cyangwa ugaragaze bimenyetso runaka rwose by'akataraboneka uko Imana iriho, ahubwo aragusaba kwigiramo ibyishimo by'uko yagucunguye, hanyuma ukagaragaza n'ukwemera gushyitse kwa kwemera. Mutagatifu Yakobo atubwira ko ukwemera kudafite ibikorwa, kudashingiye ku bikorwa, kudahimbajwe n'ibikorwa muri ko nyirizina kuba kwarapfuye. Uko kwemera rero gushingira ku bikorwa niko kwemera nyako, uko kwemera kugaragaza ko Imana yakunze abantu bayo, nuko ikageza ku ndunduro iboherereza umwana wayo w'ikinege akabacungura, hanyuma kandi akabatangariza inzira yose yo kugororokera Imana. Irinde rero guhagarara mu ruhande cyangwa se kuba mu ruhande rw'aba bakirisitu. Umuntu areba ntiyifuze kuba yamera nkabo, yahinduka. Abo ni ba bandi usanga buri gihe ni mu maganya. Niba atari ibyo se, ni ugucira abandi imizi y'ikuzimu, sinzi n'ibyo mvuga muyumva, kwifuriza abandi kibi gusa, kubavuga nabi, kubakritika, ubwo ni ukuvuga kubandagaza, hanyuma no guca imanza buri gihe ugasanga nibyo ngibyo ushingiraho. Ni ngombwa rero kwemera cyangwa se ukabireka. Amagambo ni abiri nk'uko Yesu ubwe yabitubwiye, niwemera ukabatizwa uzemera kandi nanone gushyira nzira, uharanira ubugingo bw'iteka kandi wimakaza ingoma y'Imana, ni ukuvuga gukora ugushaka kwa munsi ku munsi mu buzima bwawe, ushaka kw'Imana mu buzima bwawe. Niba atari ibyo ngibyo, ibyo bindi ni ibyo gutabwa. Nyagasani Yesu abane nawe. Twamamaze ukwemera kwacu. Ndemera kw'Imana rimwe.